Ndi papa Sava. Paste. Dafi, waho se? Amakuru. Ni meza. Uvuye guhaha kabuto? Uvuye guhaha. Amakuru y'iminsi se wa. Hari turaho. Ariko se paste. Komona iminkanya ikomeje kugusura, ikomeje ko kwitambatamba imbere. Iyo minkanya ari ni yiki? Yewe ka. Rega ndakuze wa mwana wose ubona tungana. Paste. Kombona ugenda urusaza nara? Iyo minkanya ari amasaha kuko iki gihe imyaka. None se iminkanya rigira amasaha yo kuza ku mubiri. Cyangwa iyo wayizanye ubwo biba byarangiye. Ariko yaje mbere gute? Yaje mbese ko unase. Urabona ndi uruhinja nkawe. Ukomeje kwicupiza se byagenze bite? Ufite ikihe kibazo? Ariko abantu rero ushaka kuvuga. No muri bisi muranse se mukansetsa cyane. None se ko wiyanze? Byagenze bite? Oya ntabwo nakwiyanga. Urabona nshaka kwiyahura se? Baba pasiteri we. Imvi zabaye imvi. Iminkanya sinakubwira. Wahese bitugumeza ukunguku nkaho wagira. Ibyo byihorere nawe ni yugana yewe. Ibyimvi byihorere nawe ni yugana. Baba pasiteri we. Rwose. Wagira ngo na amaterasi yaje mu gahanga paste. Ariko humura ndahari humura humura mu maso umwana. Niko. Umva ngubwire paste. Ngiye unaje ndigisubizo. Kandi cyawe ndashaka kugukiza ubwo busaza nkagusazura iminkanyari nkayikoropa ikavaho urumva hanyuma ibitunga bisubiza utya mu mwanya wandi guhagarara nk'abahungu bibogare gutya apana guhagarara ngo nkagusubiza busoro guhagarara gutya sibyo ubundi kunyura ukabijege wabaye urujyo neza ariko sindi kumva icyo ushaka kumbwira ndashaka kugusazura ugasubira busore kaho umuntu muzima mwiza uhagaze neza w'ibogare w'ibituza ntuhete bitugu gutya na gutya kaho umuntu muzima none se umuntu ari iminkanyari izo mvi nkazigira umukara iyo washaje iminkanyari iraza umusatsi ntiwabusubiza inyuma urabyumva iyo kuzubukuze ntabwo oya uri kwiyanga bikabije rwose ariko ndahari ntose uragira ngo muri wigira ipfunwe ndahari urumva kandi nge nazi igihe naje mu gihe kiza mu gihe gikwiye ngewe nyemerera ngusazura ube mwiza ongera umuntu muzima nyemerera iki nyemerera nyine gusazura mwitewe ariko bakanakumva iyo minkanyari nyikorope nshiraho sitiruwaya nyigire neza sitiruwaya se yoza abantu ndayoda koza pe sitiruwaya yoza amasafuriya uyinshyire mu gahanga nuko iminsi yicumacuma ni kugenda urushaho guhinduka pe se nuko wari umeze mu cyumweru gishize mu cyumweru gishize haryo ubwo nuko wari umeze se ariko rero sinumva ikintu uri kunyura ku ruhande ushaka kumbwira sindasobanukirwa ya pastor rwose ntaciye kure warashaje birambabaza warashaje biramvuna washaje mu gihe kidakwiye ko wagombye gusaza ariko ngewe nzigihe reka ngusazure ngusubize bwana umusore w'injege umusore ufite ingufu umusore ufite itoto toka satani kwa General Yesu umva rombereze yujya be handi akatsindwa imyuka mibi Tomoka n'ubundi ntacyo wari kuzamura uretse kunsiga ingese ubundi se wari kuzamura iki we n'ubugunyiri bwawe ndakukiza wari kuzanyambura wari zembe ntacyo wari kuzamura amazani igihe cyayo igihe cyose ese muze nge rero byabagaho nabaga icyo bita gitumba imvura iteye ubwoba rwose yari ibishyimbo byarangiritse pe amakuru afi muraho ndafi muraho amakuru meza ari meza turakomeye turaho twaburanyera kirimo zara hasi araho ego Dimba. Komera. Yampaye. Komera. Yesa kuzwe di. Utagihobera neza cyane. Wara wampinze wa. Komera. Niko. Amakuru. Komana. Niko. Kwahindutse ra. Narahindutse ariko wambonye nabaye ne sinabaye keza. So ubwiye sigaranye da. Wambonye. Wambonye?
oya ndi kubona sinzi icyo uriho muri iyi minsi rwose uriya mugabo agufashe neza byihutirwa cyane rwose amakuru uzi niko ye ndabona ubayeho neza amakuru y'iminsi bo ndaho natwe turaho uretse iyi mvura nyine irimo kugenda igwa ariko yishe ibishyimbo wa birabyangije pe giherera zamera ibindi ariko ndabona usazanye noneho kabaye neza se ndimba none se siyo myaka ko cyera renze ko ufite akantu ka kenge none se siyo myaka yanjye koko dafi Sylvestre waje kuba iki ko mbona bigenda bipfa Sylvestre ariko se kuri kunzenguruka n'umutima cyari umutima ariko se iyi nda yanjye batwaye iki iyi nda ariko uzi ko ariyo igaragaza uwo ndi we ubu se ubona ibangamiye urangana uko ushaka reka nigendere urajugunyanza wagira ngo uri ya yindi turiye ibagiro niko ariko se kutangiye kandi no kunjora biteze ndaho iwawe bimeze bite iwanjye turaho nyine bisanzwe turaho Margarita wanjye araho arakomeye Margarita ko ari injege Margarita none se ko ari injege we nkambona usazanye bimeze bite mu rugo iwawe ubwo kwaje kwa uncenshi hari ikintu uri gufataho cyangwa uri aho ngaho nyine urajugunyanze nta kintu uriho reko se nk'ibyo bintu se twebwe dawe ya dafi ku imyaka yacu aho tuba tugeze Margarita ngo arashaje Margarita ubwo ibyo ntiwabimuzanaho niyo umuntu niyo ngize gutya nkagerageza ni rimwe mu kwezi ariko ntago abeshya nabwo kandi no gusuni ariko nariyakiriye nta kibazo ariko rega byakira burya rega iyo urasa indwara urayikira abanyarwanda bazi ubwenge uko urata indwara ni kubona umuti ubu namaze kukumva ubwo nabwo ni uburwayi ubu namaze kukumva umva naramenyereye ubu namaze kukumva rega humura n'ikishati ziberaho nawe noneho urasetsa koko nakubwiye ngo wahuye n'umuganga wawe ni njyewe wandikiwe ni njyewe ugomba kumara iyo nda nkagushyiraho itoto umva bimba nta kintu na kimwe uzamburana nta na kimwe uzamburana urumva itoto uzarimvomaho uzarindyaho uzarinywaho mpaka wongera ukaba mwiza urumva nta soni ubona ukuntu ungana ku myaka yawe 40 ingahe ku myaka yawe reka uzi ko yagupfusha ubusa wagira ngo uravuka zahiriye rimwe none si ibyo byaje yarakwishura munyagwa yego mana byaje ryarize ibiheze ndimba uyu bintu byagiye mu buryo humura njyewe dafinazi y'igihe urumva nta kintu kimwe ubu ngubu uzamburana uriya mugore ugenda gukuveteza wagira ngo hari ahantu yaguhinze ku buryo akwica urubozo kakugira muzehiri zembiri ubu ndahari ndaje nguha itoto ndaje umva ahubwo se buriya ndabona ahubwo harahagazwe ahubwo se buriya niba yenda iryo rimwe mu kwezi iryo niba rikora uba nta bikora by'umuhangora ukamanuka by'umuhango ukakura n'umwuma cyangwa ukarumanga ubu nturumanga ariko si ibyo niba urimo kuvuga sicyo utumva n'iki ndimba ikiro cyo nuko Margarita yagupfushije ubusa yakwishe uhagaze yakugize ikivetera yakugize uruntu rw'uruturage rw'ururezi ruri aho ngaho hanyuma humura njyewe ndahari nakubwiye ngo ase nongere se ariko se mukabyara nongere nakubwiye ngo icyo wabuze cyose uzakimvomaho uzakinjyaho uzakinywamo humura ahubwo urasabwa iki ngiki kimwe gusa yego mana nkikubwira se cyangwa ntacyo bikubwiye yewe wowe reka ngushimishe urumvise nawe unshashure tugurirane ngushimishe unshashure urumva urengurizirwa nkakize urengurizihirwa bikaryoha ukizirwa nka musheru iri kurisha amatovu ahangaha itoto rize wongera ube ndimbati nyandimbati inda nkishyire kuri sayizi urumva izo mvi zigira umukara nyura hagenda nakumvisha genda ntacyo mfata hose genda yewe kandi nagucumira iminsi yo kubaho nzabaho ko mbayeho iminsi ntayicuma umva ye nzabaho ko mbayeho komeza ugwirirane nyine komeza uvetera ube ikivetera uraje ejo bundi tugupfe kubera gusaza no guhinamirana
noneho twavugana ntacyo. warabikinzemo da oya urumva iyo uri muri Excel ugomba kuzuzamo amadosiye biba bigoranye. angize ngo nciye amazi nkaho amazi ndumva nanjye ntashinga. umeze neza ariko mama nameze neza nta kibazo. murase vitamine zigenda zikubara nkeya ushishuka ibirenge ushishuka ndetse njyewe se nuko mba niriwe nambaye kamambiri kandi nakunda no kwisigaho amavuta. ntabwo njya nkunda kwisiga amavuta buriya. yega ndabona neza utangiye kugenda sigaye ungana na data wa byagenze bite ko mbona wenda kuruta data Yesu wagira ngo muri mu kigero kimwe uriya musaza se Doriez ndangana nawe ubu ndangana na so cyane ubona ujyana umusaza ariko pe neza wagiye sigaye ku mutwe gusa ese nagiye nese nturya amagufwa yabaye amagufwa reka imitsi yarareze wagira ngo wiga ku zuba murandeba n'imitsira urabona warakokotse ntabwo bakikugaburira ariko fata akaboko wumva ayavana imbaraga aho ngaho neza ko karaka wenda ufite ingufu ariko nta kindi kintu usigaranye ntazi ingufu zivaye niba nta kintu usigaranye ingufu zivaye ariko nturya indyo yuzuye icyo nzicyo ntabwo wuzuye ntabwo waba urya neza papa sava ngo urye indyo yuzuye urenzeho ibikwiye nk'umuntu w'umugabo urenzeho ibigufitiye akamaro nk'umuntu w'umugabo wihaye ngo uba usuryo ntabwo waba usuryo vuga ikikugenza uva kunyirukana se ndetse ntabwo nabansanya ndasa neza nje kwibwira agaporoje mfite muri iyi minsi wenda mindi ntubifate nabi gusa nabonaga genda ukokoga ukuntu nk'aho wagira ngo hari vitamine ubura ubu mfite poroje rero iteye ubwoba nziza ariko ikureba icuruza vitamine wamize umutwe munini niwo mbura umutwe wose ni muto ariko hayambwira ngo ufite agatwe gato kangana nk'indimu ariko gahuye n'uko ungana ari umutwe ntawo ari akaboko kashizeho wagira ngo umugore wawe ntakwitayeho wagira ngo afite abandi bagabo yitaho cyangwa muri divorce ariko ibyo tubyibonera ibyo tubireke nyine nanjye nashaka kubwira ko nsigaye mfite agaporoje keza cyane natekerejeho nizeho mbona nawe iyo poroje irakureba poroje yo gutanga amasaziro meza poroje yo kugusazura nyine ubwo busaza bwawe ufite ubwo bugunyiri bwawe ufite ubwo burenge ntazi uko bumeze mbese nkaguhereza nkagusazura neza ukaba fresh ukaba kajene ukaba keza mbese ukaba umuntu w'umugabo nyine buri wese yakwifuza ndabona utari kubyumva ariko wenda icyo nakubwira cyo ni uko nyine ngewe ndi gutanga serivisi nziza ubu wowe uri wakangaye ngiye gukurikizaho ariko ndi kubikora neza cyane ibikize akundi papa sata mbere ko nkubwira amafaranga ufite akumara iki amafaranga ufite akumara iki amafaranga aragutunze amafaranga urayatunze amafaranga ni ayandi ari wowe n'amafaranga nicyo gitunze ikindi ntacyo nganya nta n'icyo ntaka ntacyo uganya se ubwo urasute icyo nzi ntabwo vitamine ufite zuzuye niba ushaka kuba wariye inyama nushaka kuba wariye amafi nushaka kuba wariye iki urumva urabura vitamine ya morali dore imvi ku maso dore mu bitsiki ushaje imburagihe ngaho uriya musaza waraye epfo yitwa nde uriya yitwa nduraseruke wa manwerira karinganire karinganire reba ukuntu angana ntakuruta ariko kurusha uruti ruzima ahagaze bwuma reba Rudoviko ntimungana akora kuri Rudoviko angana ni umusore mwiza waganguje ufite ahangaha uhagaze neza gutya wemye umeze neza uhagaze neza ubona ko afite ubuzima ariko wowe ngaho ndebera neza waragiye ubaka saza ubaka kukuri ubaka viye urabura iki ngewe rero kano kanya nagutekerejeho ndashaka gusazura wowe unyemerere umwanya wawe nkwiteho bikurenge nsazure gusazure gutese
we nk'umwanya nkwiteho bikurenge ubundi ngupfubure urumva iyo mipfubapfuba ikurimo ivemo iyo mipfuba iraha mu ruhago iraha ku maso gusa utabyindaganye reba iyo nda ntacyo wariye ibijumba twemere ko wariye neza ariko hari ikintu kiri kubura ufite morale njyewe ngenda pfubura ariko mpfubura abantu b'abasirimu nk'amwe bafite amafaranga bazi icyo bashaka noneho nk'urugero nkawe reba uriya mugore wawe uhora ubyindirije ndebera ariko ubundi yarigirya niba mujya gushaka niko uwo mugore wawe yasaga niko yasiyanganaga cyangwa bije vuba habyariye yariraburaga kuriya ariko ntabwo yanganaga kuri yari akiri gato nyine urumva hari za hormone ziyongereye umuntu yonsa iyo umuntu abyaye n'iki byose ntabwo bize zangeze ibisogo ni hahandi papa sava mama sava ukuntu abyindirije babona ari ikintu kiraho kitumbatumba nticyamenya kwikaraga kuri balanswari nticyamenya kukwitaho nticyamenya kugushimashima nta nzara nzima afite komeza si byari uri kuvuga komeza ibyo wari uri kuvuga dafi komeza ngo ndabyindirije ariko dafi kirimbuza ari kugucika ureba ngo uje gupfubura abo mu ngo z'abandi urumva icyo wifuza ari ugusenyera abantu kuri uyu musozi umugambi ufite ibintu wagambiriye ni ukuza gusenyera abantu muri ariko dafi wajya ugira umutima ariko iki wenda mama sava sinzi wenda niba ushobora kuba wenda wabyumvise nabi sinzi wenda niba uri hano hafi numvaga wenda uri no mu cyumba ariko ngiye rwose ni serivisi natekerejeho ni serivisi yabafasha namwe nk'abadamu nkabaha support nkabafasha ku bagabo banyu nkabasubiza bwuma bakongera bakagira imbaraga bakagira ingufu ku buryo ubona ko baperforminga neza kandi ikindi kubera ko abantu bose bagiye bambwira yuko nyine mu ntuze ngendenze bambwira ngo ndarenze ngo ndashoboye ngo ibintu n'ubumara ngo ibintu n'uburyohe naravuze rero ko birirwa banshimagiza ngereka nkore projet kujya mpfubura abagabo bampa amafaranga kandi rega gupfubura umugabo wawe nawe rega wabyungukiramo nese ntawazanye akabaraga gakura experience kuri usigaye uri ikirara kuri urwo rwego ku rwego ugenda ukaryama mu ngo z'abandi bakagushima ukumva ugiye no gushaka abandi bagabo n'urwo rwego ugezeho umuntu w'umugore ubyaye kabiri umuntu wubatse ufite umugabo tutaravuga ngo nibura mwaratandukanye cyangwa warapfakaye wari uri kumubwira ko ari umugabo wa kangahe agezeho ugezeho ubwira projet yawe wa gatatu niko se wamfubiraniwe warapfubye butoki wapfubye bushyimbo ngo twongeremo amazi wapfubye nk'iki kugira ngo bagupfubure uri ibijumba byapfubye nyine mbwira ubwoko bw'imipfubire yawe bagupfubuje ngiye ko yavuze wumvise ntahoze nk'isosi y'intama koko kwari kuvuga ati ngiye barashima ngo nyine ngo natanga umunsi y'inshinge cyangwa uruvu ruteye ngo nyine ngo nkashoka ngo hanyuma ngo nyine ngo nkakuka nizihiwe ngiye ibyo bintu wigeze wumva bitanga commentaire koma mushaka kuvuga ngo papa sava ngo ibiki n'ibiki wigeze wumva hari ubusobanuro natanzeho bivuze ngo usigaye uryama mu ngo zose za rubanda buri rugo umaze kugeramo ku buryo wumva ugeze ku mugabo wa mama sava ubwenge bwawe burakuyoboye bukuzana ku mugabo wa mama sava dafi ndeba nkubwire uyu ni papa sava umurebe wirebe uzagenda upfubura abandi bose ngo uhaye uburenganzira ariko nkuyamye ku mugabo wanjye ikindi kandi icyo ndi bugukorere ndaguteza ikaritsiye yose ndaguteza abantu bose urebonesha amaso yawe twumvishe niwe wazanye igitekerezo njye nari ndimo kwishyirira amadata muri Excel yanjye arambwira ati mfite igitekerezo ati warakobanye ati warashaje ati umugore wawe warabyindirije ati ntago yamenya ko ngiye ibyo bintu wigeze wumva bitanga igitekerezo niko wakagore urareba ukabona uje kungaburirira umugabo wowe undi ushaka kugabura
ariko se ubundi nkubaze ko ngiye kuko nabyumvise nkumva umuryango nyarwanda urugarijwe ibyo bintu byo gupfubura twari tubimenyereye mu nsoresore ngo mu nsoresore nazo zitagira abagore zidashaka gukora akarimo na kamwe kati nzirwa nishora mu ibumba hariya ncukure mu nganzo y'abandi ncukure mu nganzo umugore ageze aho apfubura gute ubu proje yawe yitwa mfubura abagabo kigori kigose niko sema harya nufite sogokuru wawe ntakiri muzima ra sogokuru wawe sinabonye ari muzima na sara cyariho iso ntakiriho umva rero reka nkwereke wa mugani wa mama Sava kurisha no guhera ku rugo sikwacu umugani mu kinyarwanda baca umugani kujya kurisha ihera he reka nkwereke tanga urugero hera kuri sogokuru wawe umupfubure umuvane iriya minkanyari ukurikizeho usigaye ahena akagongo urumva agahinduka urutirigongo rurazi Yesu umwami w'i Nazareti zeba bana Yesu aho ngaho mu kanwa nakariya kagabo kawe ubutama busigaye bwarashotse wagira ngo nikakirya ngo ngira ngo narumagaye wa arumagaye kurusha kirimbuzi wa kirimbuzi buriya kirimbuzi arasa yirwa nyunyuza mu bivuzo cyangwa ni igikatsi aracyana karawa yakarabate afite umugore w'ishyano nk'uwo adahari ariko David umva hera ku rugo upfubure sogokuru wawe upfubure so nurangiza upfubura akagabo kawe none uzabone kuza gutera iseseme hano kwego Yesu kura Yesu mu kanwa k'abazimu Yesu ni umuntu bakwiye kujya kwirwa bavuga hirya hino Yesu ni so ni nyoko ni mukaso haguruka ujya gupfubura David nzongera kubona mu rugo rwanjye nzakumena haguruka se Inyamirambo haririmbi Rusororo haririmbi Iremera haririmbi uzajya gupfura no mu Busanza upfubura abapfu barimo ubazure hanyuma ugarukira uza kuvuga ngo urapfubura namubwiye mfata urebe ko ntari umungwa fata ngo ntabwo ngo ari ibyo kurata imbaraga ngiye se ubu ngubu ndafobagana ese ubwo wowe uri muzima ubundi reba ubwo buguru reba ubwo buboko wajya nzongera kukubona mu rugo haguruka vuga uvuye ese ko uvuga ngo uvanga ntugere mvuze ngo iki David nzongera kubona urwo rutwe rwawe wagira ngo nta bwenge rugira rugarukanga nzarusaturamo kabiri ariwe wambobo ubundi zo cyo usigaranye n'iki kusibye ayo maso mbonye ameze nk'ay'inka karashotse karagiye hako papa Sava ubundi ubu ntabwo dufite ibibazo ese urabona tutugarijwe koko umuntu w'umugore yabwiye atinda gusazura ati ikigore cyawe kirabyindirije ati dore urimo gusaza ngo mfite imvi ngo kubitsiki zirahari hanyuma se atararinda aza kureba abagabo b'abandi umugabo uri hariya imvi ntizimwuzuye umutwe wose